Hello guys, hello bakunzi ba Mwami TV. Murabona ko ibintu byahinduye isura noneho. Murabona ko aha naje ndi ku rutare rwa Kamegeri. Hano ndi ku mateka yo ku rutare rwa Kamegeri. Uru rutare rero rufite amateka maremare. Murabona ko uyu mwanditsi cyangwa se uyu muntu wasigasiye aya mateka hano, bayasigasiye hano mu karere ka Ruhango. Ubu niho duherereye, aho bita Mutakara, ku rutare rwa Kamegeri. Uru rutare rero ni havuye intuza, umugani uvuga ngo umwami ntiyica, hica rubanda. Uru rutare rwa Kamegeri rero, ngo aya mateka yabaye ku ngoma ya Mibambwe Sekarongoro Gisanura mu 1609 kugeza mu 1642. Ubwo rero Kamegeri yaje kuvuga ko ngo umuntu ngo uzajya ukora igihano bazajya bacanira urutare, bakagira gute, rwamara gutukura hanyuma bakamugira gute, bakamuterekaho. Aha rero niho haje guturuka urutare rwa Kamegeri. Mukurikire rero niba ufite amatsiko yo kumenya ukuntu byari bimeze kwa Kamegeri. Ese Kamegeri niwe watangaga ibihano wenyine? Ese niba yaratangaga ibihano, kuki ari we bahindukiye nyuma bagatereka kuri uru rutare? Ese yabaga yatanze igihano kitari icya nyacyo? Ese byabaga bimeze gute? Wowe ubaye uri Kamegeri icyo gihe, uri ibwami, bakubwiye ngo utange icyo gihano, byaba bimeze gute? Kurikira rero amateka hano nawe wisomere. Kamera bereke guhera ahangaha, nabo batangire ibisomere, kuko nanjye ibyo ndi kubabwira ni ibyo nanjye mpasomye, kuko ni amateka nyine muri kubona ahangaha ngo umwami niyica, hica rubanda. Ubwo mu kanya muri bukurikire studio zacu twayimuye hano noneho, hanyuma mugire gute, murebe, hanyuma namwe mukomeze mwisomere neza, murebe ukuntu byari bimeze. Kamera ntabwo twagiye, tugiye kubereka. Ese urutare rwari ruri hehe? Urutare bacaniriye Kamegeri bakamuteka. Ese mwese mufite amatsiko yo kumenya ukuntu byari bimeze? Aka hantu hari ubusitani buryoshye, hari ubusitani bumeze neza cyane. Ushaka kuruhuka mu mutwe, ushaka gutembera, ujye musimbuka, ugire gute, musure amateka. Murabona iyi ni inzu babikamo ibikoresho, iyi ni inzu nziza cyane. Murabona ahantu hari n'ubusitani bwiza hano hantu rwose hararyoshye, hameze neza. Murabona ko amateka ni meza, amateka y'inkomoko. Izina Kamegeri bivugwa ko ryakomotse ku mugabo witwaga Kamegeri wari uzwi cyane mu gace ku rutare ruherereye. Hari inkuru zivuga ko uru rutare rwabayeho nk'ahantu hihariwe h'imiryango gakondo, ndetse no kwicira akanyota ku bagenzi bahanyura muri ako gace. Urutare rwa Kamegeri rero ngo rufite umwihariko wo kuba rufite isoko y'amazi atemba avuye mu rutare, kandi ngo ntiyigere ashira ku mpeshyi. Urumva? Ubwo rero mukomeze mukurikire Mwami TV. Ubu noneho ngiye ibintu byose nagize gute, nabibazaniye, ubu ndahababereye ku rutare. Urutare ruherereye mu karere ka Ruhango, intara y'Amajyepfo, aho bita mu murenge wa Ruhango, noneho akagari kahe ka Rwoga. Ureba urutare rureba iki cyose muri kubona ubu turiho, iki cyose ni urutare. Urutare rero, bakunzi ba Mwami TV, ibintu byamaze gukira gute, byamaze guhindura isura. Urutare rero dutangiye kugira gute, kuruzamuka. Ubu rwose ni urutare. Mukomeze rero mukurikire bereke urwo rutare ukuntu byagenze. Ese ufite amatsiko? Niba ufite amatsiko yo kureba ukuntu byari bimeze hano, kurikira studio yacu ubundi tukwereke ukuntu byari bimeze. Byari bimeze bite? Hello, hello, hello. Mukomeze mutembere murebe, hari ubusitani bwiza, hano haruhukira. Ubwo rero murabona, kamerama uri kubibona? Komeze barebe amatara rwose. Mukomeze murebe, mukomeze mudukurikire. Noneho ubu tugiye kugera ku rutare rwa nyarwo, tugiye kugera ku rutare rwa nyarwo rwa Kamegeri. Dore murebe hariya haruguru, murebe hariya haruguru urutare tugiye kugeraho. Mukomeze muze, mukomeze mukurikire studio. Urwo ni rwo bacaniriye. Aha rero, aha mubona, dore nguru. Uru rero ni rwo rutare rwa Kamegeri nababwiraga. Urutare rwa Kamegeri rero, ukuntu ngo byaje kugenda, nanjye mu byo nasomye, ngo Kamegeri yabaga ibwami. Ubwo ngo haza umwami aza gushaka ngo igihano baza guhanisha umuntu. Arangiza abaza Kamegeri ati: "Se Kamegeri, ni ikihe kintu twahanisha uyu muntu? Ese uwo muntu yari yakoze iki?" Bakunzi dukurikiye bakuru, umuntu yari yakoze iki ibwami kugira ngo umwami abaze Kamegeri ati: "Uyu muntu twamuhanisha iki?" Ubwo nanjye ubwo ndacyashakisha amateka rero hano, ariko ibyo ndi kubabwira ubwo nibyo nasomye, harimo twanagiye nibagirwa. Murabona nta handi hantu mfite ndi kubisoma ati. Ariko ubwo umwami aramureba, arangije aramubwira ati: "Ko Kamege, twahanisha iki umuntu?" Kamege arangije ati: "Rero mwami, umuntu wakoshereje umwami bagomba gucanira urutare rugatukura. Urutare rwamara gutukura, umuntu tukagira gute? Tukamuterekaho." Urutare ngo bararucaniye. Buriya ni rurerure. Hano haruguru hari umuhanda wa kaburimbo, nuko bagiye barusatura. Noneho bamaze kurucanira ruratukura. Inkwi zarucaniye zaturukaga za Marangara, mu Marangara iyo ngiyo, zaturukaga hehe na za Rwoga na za he hose, na hakurya ku Musamu habaga ishyamba. Ubwo bamaze kurucanira, ubwo iyo uhagaze hano hakurya ureba, uba ureba iriya misozi yo hakurya iriya ku isoko ry'inka, ukareba za Musamo, ureba n'amayaga. Ubwo urutare bamaze kurucanira rumaze kwatura rumeze neza, umwami arareba atari kose iki gihano ko ndeba ari indengakamera. Urumva rwabaga rutukuye, rwatukuye. Uru rwose mubona ubu ngubu mubona nicayeho rwamaze gutukura. Ubwo umwami arangije ati: "Rero iki gihano ubu tugiye gufata Kamegeri, tubanze tumushyireho turebe koko iki gihano cyagira gute, cyaba kigize gute, cyaba ari igihano cyanyacyo." Ngo Kamegeri rero baramufata, pyo, bamuteretseho. Bamuteretseho yahise afinina, yahise afinina. Nawe urabyumva, akimara gufinina, ngaho Kamegeri urutare bararwegukanye, rubaye urutare rwa Kamegeri. Nanjye ni izo nsigamigani nawe nafashe. Ubwo niba hari akandi kantu uzi wafashe kari muri urutare rwa Kamegeri, ubwo urutare kamera babereka hariya hejuru rwose ku rutare hariya gutya, aha hose berekane hariya hakurya, buriya busitani burimo hakurya neza. Ubutaha no tuzaba twana ibindi bikoresho bizuminga bireba neza. Ariko murabona ko nyine dufite amateka menshi atandukanye muri iki gihugu cyacu rwose, n'ahantu heza ho gusura nyaburanga. Ahantu hararyoshye, hameze neza. Wumva ukeneye kuruhuka, wumva ushaka kwisanzura umeze neza, sura mu Ruhango, sura mu Ruhango aha turi rwose. Urumva mu mutwe hameze neza, bagutembereze, bakwereke ibyiza byose bihari. Kuhasura ntago bihenze cyane, ibyiza. Ciao ciao, amateka nakagaruka. Niba ugeze hano utarakora subscribe, nibura urebe ko nanateze, urebe ko nanageze n'aha hantu no kuvuga ati mwampaye nanjye ngasura, nkereka abantu bakurikira televiziyo yanjye, hanyuma bakareba kuko dufite ibyiza byinshi bitandukanye. Aha rero nari mpagaze ni ku rutare rwa Kamegeri. Bye bye.